sabe n'abasariye ku mihanda ariko no mugabo usimbuka ibipango nibe n'abasariye yamaze kuko icyo yasimbutse n'undi wese nibe nawe yarasimbutse ariko noneho hari abasese noneho we bamufasha simbuka yasimbutse imanga ngo sabe nibyo koko ashobora kuba yaranasambanye na ngwino ndebe ariko ibyo byose nta kimenyetso kigaragara cyerekana ko sabe yaba yarasambanye na ngwino ndebe muri bari impamo Garase uyu mwana reka mwite umwana nubwo yabyaye arimo aravuga ngo je Garase yadutoje ubusambanyi atubwira ko ikibi ari ugusambana aho ubonye hose atari kufasha umuntu umwe mwanzi we karara byabazwa wahisemo kuyakarara nahita kwigwa cyane ahubwo karara niwe wishwe we yarishyuwe na warishyura kugira ngo ari amashusho afatwe kuko ari uwafashe ishusho hari uwamushutse kuyifata akanamwishyura ngwino ndebe babavuga tugiye mu mubare w'abadamu sabe yafashije kuzamura wasanga ari benshi harimo ba Ketchup harimo abitwa ba Rose TV show nese muri abo bose hari uwigeze avuga ko yamanitse ukuguru ku bwawe nta n'umwe nyine hari uwigeze avuga ko uravugwaho nyine nabajije muri abo bagore bose banyuze imbere ya Sabe hari uwigeze avuga ko yamumanikiye akaguru nta wabivuga ahubwo nge namusaba nge namusaba ahubwo ye nahere no kuyange ashyire akubite sitorayike noneho zira z'amahero ntabwo byakwitwa ko ari ukwihamya icyaha yamaze kwirwanira yamaze ubundi se hari uwamugaburiraga mbibutse ko karari cyakoze kirahita gituma Sabe agura inde etaje kubera iki Reka ngusuhuze kandi nkwifurize ibihe byiza mwebwe mwese mudukurikira umunsi ku wundi. Mfata umwanya nshimira abantu mwese mudukunda kandi mutwifurize ibyiza uko bukeye n'uko bwije aho mugiye muherereye mwese. Imana y'amahoro ibahe umugisha ngarukanye na Carlos kuri Carlos TV no kuri Kiranuka. Ukore subscribe kandi mukomeze mubane natwe. Muri iki kiganiro kiraza kuba ari ikiganiro cyiza kandi gifite iby'ubwenge bwinshi. Carlos nguhaye ikaze. Urakoze cyane. Ndaryakire kandi. Meze neza. Gitondo cyiza kuri wowe no ku muryango wawe. Nawe rwose nukuri. Uyu munsi niba turi bugitangire dusubire. Hari akantu nawe numvise. Aujourd'hui, tout de suite. Aujourd'hui, ta so mama. Naka onika. Onika Suez. Onika Suez. Namukumbu ya kabisa. Kanya dufitanye gahunda ariko ndajya kuri Grit. Rakano ndakemera. Kanya yambwiye yuko yifuza ko tujya kuri Grit Hotel. Ngo Kiyovu. Ngo rero haraza kuba hari gushya. Yego. Uyu munsi nifuje kugirana ikiganiro nawe bitewe n'inkuru ibiganiro biri kuri iyi mihanda y'imbuga nkoranyambaga. Shaye mihanda yabaye sawa. Nabonye chati ngiye kubona mbona nawe uri kubikoraho. Ndavuga Carlos ubu ntafite amakuru y'imvo n'imvano zizi chati. Chati za Sabes. Yase buranizo. Nanjye se burazira chati baba barazivanye ko kubona atari na kopi. Sinzi uburyo nabonye umuntu wabyegitinze. Yabikoze. Byaba ari ngwino ndebe wabitanze cyangwa se ariko se ngwino ndebe ntibakore ntuze kurabona ni ntuze igiye yari urabona bandikirana umwasuza undagira ndabazundi reka tubibasomere ese sinabonye ari ntuze ariko gye yangira mara iminota 3 kibazo nuko bari buze kuduha ba mama
ba mamas nta kibazo duha mama turiyanga ko nabonye byatangiye ariko arimo arahana karara yari yabivuze kazamuhana abandi se nta kibazo nabandi ntari aha turabigarukaho mu kiganiro aha yewe ezeke nabonye wabikozeho rewe eh nabikozeho eh wenda reka tureke kubisoma turaza no kuza kubishyira amahanga muri turabibashyiriramo baze kureba baraza kuba bariko mu kigaragara saba ashobora kuba yararyaga umwana pe kuko ngende kuri zi chat umugore ariko ngwino ndebe niwe mubi kubera ko yamwoherereje ni foto amushyiriramo ifoto ati reba ifoto ariko mane tunureba nibyo nibereho nimvune ntirakira umuntu yagukarangira ariko none reba ibintu uri mumpa biraba byita gukara ati se basi umugore wawe bimeze bitati ni ya danje yararakaye umugore yararakaye ati ubu ntakirara wenyine sigandarira uwandi ubundi karara mbwira eh cya mwana kari danje ariko nyamara ni ibintu biragize ngo bite ngo ni sawa ku ruhande rumwe natekereje ibi bintu bibiri ndabwana ashobora kuba ari umunyamakuru kubera yuko weditinze bise agafata profile ifoto akayishyiraho mu rungi sabe nanjye niko nabitekereje ku matelefone abiri amwe agashyiraho ngwino ndebe ahandi agashyiraho nunzi ahantu nakwemera ko ari byo kereka tubonye umuntu ufite namba ya sabe tukareba ko ku profile ari biriya koko biriho sha ntago mbizi pe kubera ko aramubwiye ngo uraza ryari ngo ndaza mu kanya sha ibi bintu ntago ari sabi se koko yaba akize ku buryo yatangira kwerekwa amatako nanone akongera agaciro ngo arakiri mu kiganiro wumva ari kugenda avuga ubuse byavamo nyamara sabe mu bundi buryo nuko nawe atangiye kwirwanirira ariko yaza no kureka karara ko karara ari kumukuri kose kw'abamwanga kuko karara afite uri kumukoresha nge ndafatira impande ebyiri turi kumukoresha gute karara afite umuntu uri kusenya sabe anyuze muri karara gute ubwo kuko mu buryo bugaragara nta kuntu umugore w'undi mugabo ashobora kugera ku rugero ubwiwe arakarira umuntu si umugabo we umuntu si musaza we umuntu ntacyo bapfana umuntu mbega niyo cano wenda naho yaryamye naho yaryamye siwe n'igipangu sike ngo agere uburyo ki agera ku rugero akorana n'uriya mugabo bafata amavidewo bayashyire hanze atanashyizwe hanze na mukuru wa ngwino ndebe mbega hagati aho nta n'uwo mu muryango w'uhashyize biriya cyangwa se mu muryango wa sabe bigashyirwa hanze na karara bigaragara yuko uyu karara yishwe n'ifuhe yafuhe ngwino ndebe agera ku rugero ubwiwe noneho kuko nkwibutse ari ngwino ndebe na karara ndetse na ya mpanga yindi babaga bari agati gakubiranije numva barahorana mu biganiro byose oya nitsinda nitsinda rimwe abadamu bagera nko muri bangana muri bane batanu bashobora kuba ari batandatu hagataho bajyaga bakina n'amapuranga biriya bintu iki kintu cya karara afite umuntu umwishyura wamutumye gusenya sabi ndetse nihaza kuzamo kuko nubwo tubyemere ko wenda sabi yasambanye tubyemere kuko niko bari kuvuga ariko se birabarebaho iki niba karara atara wenda ashobora kuba yarashatse kukimuha icyo cyubahiro saba akagisuzugura akacyanga umuntu ugukora ibi ni umuntu wagihaye akabyanga
yarangiza wenda gahita abona wenda ubundi abagore ukoresheje abagore batatu batanu menya neza kumwe nabona wakundwa kajundi undi azaza uhita gusenya kugira ngo akurimbure azakurimbura ndetse ibi bintu birimo bishobora no kuzama amarozi ntabwo yaba ari imana yajyanye karara muri iri tsinda ry'aba bagore imujyana iteze twikurure sabe sabe se ino mutwikura ku nyungu sabe ni umukozi w'imana sabe senga muri katolike sabe nta muntu ajya abwira ngo ibiki n'ibiki ngo aze muri ibi byacu by'abahanuzi sabe cyakora abo yafashaga n'abantu yagendaga yasabira inkunga sabe si umuntu uri muri abo barokore babwiriza butumwa wenda ngo aze kuza imana imuziza yuko yakoze ikosa runaka ishaka kumutwikurura sabe ni umuntu uraho nyine wikore umwuga we w'itangazamakuru sabe ntabwo ari imana yamutwikuruye ahubwo mu buryo bugaragara sabe yasize ikintu bita kugira platifomo iri hejuru y'izindi bose we ufite miliyoni gusa hari n'abandi bagiye bazikwiza hari n'abandi bazazikwiza hari n'abandi zizageraho natwe twese tuzazigira kuko bisaba gukora ntabwo sabe azize ikindi azize kuba yaragize ikintu bita chano nini ariko inakunzwe irakunzwe yari ikunzwe kuko niba umuntu n'igihe twaburirwaga we ntiyaburaga tarani 40 bivuga ngo uyu mugabo rero yazize ibintu bibiri kwanga wenda kurongora abo bagore wenda yagiye arura abarutanisha ni nayo mpamvu rero agomba kwikorera umutwaro we yizaniye nibitarabyo bizaza kuri karara ari kuvuga ati uhagaritse cano yanjye ibyo ntacyo bimbwiye none waragera ati wowe kamarade nakwishyura we nagukoresha nk'umukozi wo mu rugo inde wivuze karara ati sina we nagukoresha ati wanasabye akazi ndakakwima bivuga ngo karara ageze ku rugero bwiwe yibona noneho rero icyo nkundira komantere uwo ari we wese ari kuvuga tufite mu kanwa heza yego ariko ntacyo bitwaye mu kanwa Yesu yaravuze ngo ikijya mu nda si cyo kigira gute ariko ku ruhande rumwe rw'ibyo uvuga ndemeranwa nawe ariko ku rundi ruhande ntabwo twemerana mbwira aho tutemerana dore ahantu tutemerana uyu mudamu Karara yigeze gukora inkuru n'ubundi avuga kuri sabe icyo gihe abantu ntibabiha agaciro nyine sabe yari yanze kumuryama hejuru ntabwo byaba ari byo kuko ntabwo umuntu yakwanga kukuryama hejuru nyine ishyari yagumanye niryo ryatumye akomeza biriya ariko sabe yari yanze kumuryama hejuru agarutse yihorera akoresheje yishyu n'indi kipe bari kumwe nkwibutse yuko iyi mihanda yanyereranye abasitari bose nibo bari gusubiranamo mana ishimwe ko ntari umusitari akacu k'abanyantege nke kavuyeho hagezweho rero abo hejuru mu mapeta wibuke ko hari havuyeho Bruce Melody nantuze nuriya wafashe ku The Ben ino mihanda nta muntu itazagera ariko irimo iranyuramo wa mugani buge subira hejuru hagezeho uwo bita Ntuze uyu mutime bazanye akanyoni kiba ari gato hayavuyeho niwe wari uvuyeho hajyaho yagwa yagwa ati sawa abagiye Uganda big energy abo cyakora nabonye abana yanahimbye indirimbo yayo ya indi twinywera indirimbo yasohotse yayisohoye yago yayisohoye noneho abatipe bose barimo barasubiranamo noneho hagezweho no mu bamisi nabo baberekana ko bari gusambana arajya ibintu biriho amafoto
noneho man aha bo noneho buraza bazanye n'amafoto ibi bintu biteye ubwoba indirimbo se yayishyize kuyeca ndumva narayibonye jo kuri channel ndaza kuyireba nitonze kubera icyo abantu bumva ko karara yari kongera kubona ibimenyetso bihamya by'ibyo yavuze mbere agaceceka kubera icyo bumva ko atari kubivuga nuko yari kubiharira abandi kuko icyambere tuzi neza cyane ko karara yari ari mu gakino yajeje noneho asa n'umuntu uje kwihorera kuri sabi aravuga ngo noneho ngo amambere mwarampakanije ngo reka nze noneho ngo icyo nzanye ngo nacyo mugihakane none zo sibyo guteze dore impamvu ya mbere y'ingenzi igaragaza karibyo nuko uyu sabi yego karara bivugaho bwa mbere twese twarabireye turavuga ati uyu mudamu afite ikindi kintu kihishe inyuma ntabwo ibi ngibi twemera ko ari ukuri kuko nta bimenyetso nta n'ibihamya bigaragaza yuko ibyo avuga ari ukuri ubwo bavuga ngo uyu sabe yarafashwe ariko mu buryo nakurikiye ko umugabo wanyuze kuri Yago TV show wibuke ko ari we wavuze ati ni njye ubwanjye wihamagariye karara ahubwo twakwibaza uyu mugabo kubera iki yatekereje karara nuko yari amuzi muri saga z'ibyavuzwe kuri sabe kubera icyo ari we wayahisemo impamvu ni uko ari we bafitanye beef nkwibutse ko nka kuri ntuze banditse bavuga ngo mfashe uyu mwanya nsaba abafite mu bushobozi ububasha badufashe kurwanya akarengane kari gukorerwa kuri social media no guteza mbega imivurungano hagati y'abashakanye umva uwase muyango mukuru mwibuke ko muyango nawe bamushyizemo agaragaje ari masambana ashobora kuba atari nawe ariko nonaha ngeje bundi nakurikiranye space ejo byanze bikunze ibi bintu birimo birasura intambara y'abantu runaka bashobora no kuvamo kwicana kuko niba umuntu afata ishusho intuze videwo y'undi muntu akayishyira ku itangazamakuru nkubwire ko no kwicana byavamo kuko tugiye nko kuri uyu karara afashe sabe nta gitsina cyagaragaza afashe sabe ngo kuko yavunitse ari kugaragaza ko ngo bagiye kutwara ngo bagiye kumujyana muri ambulance amufashe barimo baterura ngo bajye kumujyana ariko ntabwo yari ahari uwamufashe niwe wamuhaye videwo yayisha kuki batayihaye undi bakayiha umwanzi we karara byabazwa wahisemo kuyiha karara nahite ahubwo karara niwe we yarishyuwe nawe arishyura kugira ngo ari amashusho afatwe kuko ari uwafashe ishusho hari uwamushutse kuyifata akanamwishyura noneho karara nkwibutse ko ari amashusho atari bwaraje kuko sabe yari amaze iminsi arwaye ahubwo ni ukuvuga ngo uyu John uriye wavuze yuko ngo yageze umujinya ngo bituma ngo abisohore babisohore ibiriya bintu ajya kubitangaza yavuye mu Rwanda nawe ajya Uganda ese kuki aba bantu bari kujya gukora ibyangwa ibintu bisebya abandi bagahungira Uganda ahubwo tuze kureba Uganda hari ubuhe buhungiro butuma ujya gukora ikosa wese rigize icyaha ahita abanza gukata umupaka si yago wenyine se hari uwundi Jones we uriya washyizanze wiyemereye ko ari we wafashe amashusho yarahunze se yarahunze ku ikiganiro yagikoze yagiye Uganda yarabanje asanga yago Uganda ajya kugikorerayo n'ubu nihari
bivuga ngo uyu munsi tuze kureba hagati ya Karara na Yago ninde mastermind nta numurimo kubera iki rero dore impamvu nta numurimo muri abo bose nta numwe wigeze ugira uruhare rwo guhuza Sabina ngwino nde gute nta numwe wigeze uremera nta guciye mu ijambo uremera ko aha reka nkubaza akantu iyo ujya gukorera anniversaire umuntu mutunguye uramutumira babimubwiye nujya kumuyobya munyuza hirya no hino numubwira uti ntubivuge umuzani we gusa turamutungura nuko rero Sabe byamugendekeye ntabwo ariko turi buze kubyumvikana kuko mu badamu bose Sabe yafashije kuzamuka niwe nangu ino ndebe babavuga tugiye mu mubare w'abadamu Sabe yafashije kuzamuka wasanga ari benshi harimo ba Ketchup harimo abitwa ba Rose TV show nese muri abo bose hari wigeze avuga ko yamanitse ukuguru kugaye muri abo bose nta n'umwe nyine hari wigeze avuga ko uravugwaho nyine nabajije muri abo bagore bose banyuze imbere ya Sabe hari wigeze avuga ko yamumanikiye akaguru nta wabivuga kubera ko bishobora kuba bitarabaye cyangwa se bikaba ari mu rwego rwo kugira ngo ingo zabo zigire gute kagira ikizinyeganyiza kuko wibuka ko ari abadamu bubatse ariko nubwo ari abagore ari abadamu bubatse kandi ikindi nta n'undi mudamu wigeze ugaragara cyane na Sabe bakoranye ibiganiro binejeje bifite amavuta bifite ibijyanye n'ingo n'ibijyanye n'imibonano hari akantu nigeze kubona kuri cano yawe uri kugaragaza ko amazi yari ari kumeneka mu kabindi hari undi mudamu wigeze ubona abibazwa se erega ibi bintu n'abagore buriya umugore wari wese yagusha umugabo akararengana no wigeze ubona bari bahagaranye ari amazi yari ari kumeneka ahubwo nkwibutse ko nakubwiye ngo ririya ni ishyari ni ijinyori ryishe Karara bituma asa n'iriya nkuru iriya video nko kugira ngo yihorere kuri ngwino ndebe ndetse na Sabe yego none Sabe yaba yaramenye ko ari iyo mpamvu yaza gukora hakiri kare uburyo bwo kujijisha umuntu atazisanga mu byaha none si ugira ngo wagupangira icyaha nta kibona ariko urazi umuntu gutegurira ikintu uwo utakizi mwibutse ko guta mu kintu wese ntabwo aba yaguteguje ushatse kuba ko babiganiriyeho na ngwino ndewe kabipangana bo no ngwino ndewe ashobora kuba undi mupango atawurimo kuko nkwibutse ko iriya video uburyo igaragara niba njyewe ndasaba niba koko bishoboka chat ziri kuva he zino chat ni umupanga atawurimo ni prank ibi nibyo bari kwiremera kuko social media ari abahanga bazizi anaguhakinga barahari bahakinga ntabwo ibi byose birimo Sabe yahakinzwe no ahubwo baremye nanjye mbishaka nafata nimero yawe nkayishyira muri nunzi muri WhatsApp yindi telefone narangiza nkayikuraho narangiza ngafata iyo amazina yanjye gusa amazina yawe narangiza ngashyiraho ifoto yawe ibi byo nta n'igitangaza kirimo kubirema ni ibintu bifatika rero ntabwo uyu munsi Sabuyo icyo nzi ko we ntacyo azabivugaho ariko hari indi ntwari iri gukoreshwa kuko ubu tuvugana zimwe muri videwo z'ibinyamakuru bitandukanye ahubwo nge namusaba nge namusaba ahubwo ye nahere no kuyanjye ashyire akubite sitorayike noneho zira z'amahero ntabwo byakwitwa ko ari ukwihamya icyaha yamaze kwirwanira yamaze ubundi se hari wamugaburiraga mbibutse ko Karari cyakoze kirahita gituma Sabe agura inde etaje kubera iki kubera yuko Sabe amashuti ye abiwe bari kumunyura mu gikari barwaza Sabe aya YouTube channel yamuhembaga nkutangarize ko amaze kuyakuba inshuro igihumbi
kubera ko ntabwo bishoboka aho kugira ngo usebye Sabe iri gukora ariko nyine nakubwiraga ko Sabe abiye bari kumusura bamukubita icyo biti yo Renault ni dollars kubera yuko Sabe uyu munyanya nari mu kazi bari ahari hose bari inkuru ye yageze hose bivuga ngo rahubwo Sabe arava ku gisasiro akora igita ikintu araturitse ikintu kitoroshye Imana irabimuremeye ahubwo ari kuremerwa twe tuzingwa ari gusenyuka ahubwo nibwa niko ari kubaka niba Sabe yaravugiye abantu benshi bakagenda nka Dogita Kanimba Eliane niyanagira bande yagiye avugira bakabaha inote amayeri 10,000 abande 100,000 20 uyu mugabo none wumve ngo Sabe yavunitse ararwaye ntari gukora yahagaritse akazi ngaho mbwira amafaranga Sabe ari kwinjiza ntabwo ikibazo ari amafaranga ari kwinjiza ikibazo ni YouTube channel n'amavideo ari kumuvuga none si ibyo byose biramutwara biramutwara iki Sabe biri kumuzamurira izina ni ukwihamya icyaha rero yamaze hari amategeko amuhana hakaba hari uruhakaniro rw'uko iyi video ashobora kuba yahakana noneho kibivugwa byayo atari ukuri ubwo none se ngewe agari ubwo ibyo yagakoze yigomba kubikora kuko hari ikintu bita warning yabanje kuba warning arabihorera kabiri ntabwo abajyana mu mategeko kuko yarega benshi ahubwo icyari nabyo birashoboka kuri karara n'abagenzi be nyine bateguye ko karanaga nagatsiko karimo abandi bantu bazamenya nyuma ne tuzajya turarorwa n'irari ry'igitsina tukaka none se igitsina bundi muri twese arutagirira ni dufatwa nyine nkubaze eze ki nyine n'ufatwa cyangwa fatwa n'imfatwa nzemera ibyo nakoze oya udutego turiho haba harimo akarariri niba ririmo nta n'umuntu utagirira baguta mu mutego nabo bose batayemo none se Yosefu yaguye muke Yosefu kwa Potifar erega ibi bintu si bishyitse ariko mana yanjye uwakwifuje uwo ari we wese aguta mu kintu ariko mana yanjye mbega none se Sabe nta wamufashe ari hejuru ya ngwino ndebe ntibagaragaza n'ubwo wanamufata ari hejuru yiwe ntacyo ubwo wenda bafotoye bari bafite na kamera mu nzu nibatuzanire bivugwa nta kiganiro wabonye super manager akoze super manager bivugwa yuko uno mu cyumba n'izo mu cyumba zihari na kibazo niba zishyira hanze nta mbabazi abasabye arago bazishyira hanze ama YouTube menshi yasibwe ariko ayo YouTube iki ahantu bazishyirira hanze harahari ni kuri space kuri space iyo nago yasibwe ubu si yamwe wiyamamarizaga ntuze aho harenga ntabwo bayishyize kuri space nako kuri ntuze niyo se kerekse bite byawe erega ubu si ya ntuze yuno ya muyango nihiya yabanje sikuri ntuze kuri egis ibintu abantu barimo kuba YouTube bahana egis ntabwo iri ku bantu oya cyangwa se Twitter ntiri ku bantu bo baraza karundaho ubwo inkuru ikabirabonetse ngaho iriya ya ntuze iyo bayifata bakayishyira kuri YouTube channel byari kuba danje ariko barayifashe bayikubita kuri ntuzi twese tuyikuramo rero uyu munsi ntabwo jyewe ndi kuvuga ngo Sabe nibyo koko ashobora kuba yaranasambanye na ngwino ndebe ariko ibyo byose nta kimenyetso kigaragara cyerekana ko Sabe yaba yarasambanye na ngwino ndebe yavunitse nk'abandi twamubonye yiruka ntituzi ikimwirukankana ashobora no kuba hari abatipe bamutimbagwe bamwe bari bafite ubupfukamunwa wakagenda ahunga akagenda agasimbuka agakonyoka nk'uko nanjye iki gipangu nakirengera Karosi anga ko we na Jise mwageze kuri Sabe mukahakwama oya ariko njyewe urabizi ko Sabe sindakorana nawe wenda muvugira kuko yankoresheje cyangwa akansabira inkunga uzi umuntu wenda nshobora kuvugira ubu na Afurimagisi
afrimagisi kuko wenda biba arankoresheje baba namesha n'ubuzima wenda nubwo batansuye ngo bampa amafaranga ariko abaho nabahakuye cyangwa se kuri ntunze ku rugendo TV kera no kuyoboka mana aho wenshura kugera nkarambarara ariko sabe sindakorana nawe iki rero mvuga ndakimuvugiraho nk'umugabo umwe mu bantu bari bazwi ko afite ishyari n'abantu benshi ndetse nacitariwe nawe ari mufiti kuko nk'inshuti yari asigaye yari kumuvugira birenze harimo amuvugira hari abari kuvuga ngo cita nawe ari kumucuruza none se atamucuruza w'inkuru yiwe n'akavideo ntagashyiraho nawe agashyiraho ndetse arimo aratira abantu bavugaho nabisabe bamuvuga byihorere mwana erega ubushuti bw'abanyarwanda ni imana ntabwo ari bose ariko bamwe ni n'abagome iyo ugeze mu kibazo ngaho ugera mu kibazo ejo bundi se cyakora usiwe wahoze uvuga uti abantu bose narababonye Eregan ibyago byawe harabo binezeze pe cyane harabo binezeze uyu munsi rero ibyago sabarimo harabo byanejeje birimo binabagucuruza bitabanezeze uzi views ukuntu zarumbutse ariko uribuka ko mu minsi yatambutse ukuntu views zari zarabuze ari habuze inkuru ahubwo nanjye reka mbikore ndabona ari ukuzajya umuntu wo gacuri reka nkwere nanjye reka nshake video ntagwe yare nshire hanze nge bande ntagwe yare ari video ya yanjye bayire ntago bakurira mwana bande nakubwira ndakubeshyera iki ariko shabi shyira hanze urebe kirebwa areka da weze ninde ukuze njyewe senzwe n'abake ahubwo se abo sabanzi azwi kurenza karoze azwi nk'umuntu ufite YouTube channel ikomeye nyamara ibyo nkubwira njyewe ndakwibwirira nk'umuntu nge ndi umusitari na karoze kuko nawe igiye hanze njyewe iyanjye yo urumva none se wenda sabe yaririmbye iyo kufasha ariko nge naririmbye ivuga ngo ibitangaza kugira gutya na gutya twarimbaguye bene noneho na ba mama Charlene bahita bashyira induru ku muntu amubonye ejo bundi kwa cita ni ukuvuga ngo uretse ubundi mu kantu kamwe inkuru y'umuntu nashaka abazwi cyangwa atazwi ariko iyo bise igitsina cyagiye hanze iyo nkuru irarya narabibonye ejo bundi mu masharire abaravuze ati abantu bose bari kuvuga sabe n'inzara y'utuviyuzi bafite nako natari kwivura ariko we yewe sabe imana nigukure ku gisasiro hakennye abantu benshi bakennye siko na mama Charlene yakennye ate ni ukuri na viyusi zabuze akwica akavuga se aravuga iki ntacyo afite avuga disi uzi ko abantu benshi bakennye ni ukuri ahubwo imana nikize sabe we nakire yasubire ku mihanda ko hari abantu benshi bakennye ni ukuri kandi abantu bakennye abantu baboneraga amafaranga ku isimbi uzi ko n'agafaranga yakennye n'umugore we shamwana byihorere abantu bose sabe yafashaga ku isimbi bose bagiye dawuni babaye nka karoze uko bashobora kuba bari mu gihe cyo kubura icyo bavuga kuko nta oya nise ku isimbi ba erega isimbi yabagaburira mwana reka nkwereke niba hari ikintu nakuboneye n'akantu kabikaje kakuvugwa aba bafana bacu bibera kuri YouTube badukunda batuvuga neza ngaho karosi izina ryaribagiranye nibavuge bati karosi igitangaza cyaremwe urebe uburyo noneho izina karosi kitangaza cyane bavuze se ko video ya karosi igiye hanze y'ubusambanyi bwe basi mo kimwe noneho itangaza byo bashobora kutaza bose ariko video ariko mwana uzi ko wamugana aka kantu iyo bataza kugakuraho ariko aba basitari umenya bashaka kongera kuvugwa we ariko si ibintu sabe ntabizi we njyewe ndi kwibaza ibi bintu byavuzwe sabata atabirimo ntabwo yaba birimo ntabwo bishoboka
ariko se sabe cyakireka niba ari agatwiko kabo ko kugira ngo iyi ntago ari prank mwana ashyushye imihanda iyi ntago ari prank bakinye iyi ni si prank bakinye rwose kubera kubera yuko ibintu ndi kubona sabe aramutse atabirimo yanafungisha besha kuko cyambere bamwangirije izina baryangiza badafite ikintu na kimwe kugaragaza video y'umuntu arimo atabarwa kugaragaza video y'umuntu arimo ahunga ahubwo byakabajijwe nyiri igipango nibyabereye muri icyo gipango inzego z'ubugenzacyaha nkeka zakurikirana iyo nkuru kugira ngo zirebe nyakuri cyabaye kugira ngo umuntu yirukane ibi bintu bifite ikibazo tike kibazo se bitagira ikibazo ubundi mu buryo bugaragara ufasha umuntu ufasha abasitari bose uri gushyira ubwambure bwabo hanze mbibutse ko nuwari we wese bo bashatse ubwambure bwe batabubura nese hari ubwo hari umuntu uba wafashwe ku ngufu none se uyu nakubwiye ngo uyu muyango ntabwo yashatse reka giwa muyango ntawe nzi ntawuze yitwa muyango reka yitwa muyango Claudine yavuze ngo bitumye ufungura account hano umva mbabwire kuko nabivuze nkuko nabivuze kuri Instagram uriya mukobwa ateye neza kundusha sijyewe ndabihamye ahanga ni muyango ari nyine bari bashyize ako yarabisobanura yavuze ko atari we nyine kandi siwe koko ahanga mu buryo bugaragara nanjye nakubwiraga ko ibiri gukorerwa abasitari boss yewe n'abataragerwaho baje kugerwaho dore ko bamwe amahoteli menshi arabazi kandi na hoteli ibura kamera so wajya gusambana ukabona aho usambanira wahabona navuze ngo bura ntago bira byabaye kuri Sabe byigishije abantu wabonye n'abatari yahabuze naho yagerageje kujya hasanze za makemake ntago ari za makemake iriya ni makemake ahubwo Sabe ntiyasambanye ahubwo nge nakubwiye ngo Sabe yazizagatse kuko Sabe ntazi gusubiza niyaguhamagara biri ntuzi ntagaruka ngo nagaze gusubiza umva icya mbere Sabe si umuntu utererana amagambo na gafifi zira koza kuvuga kuri gafifi nta kibazo ntabwo Sabe ari umugabo woroheje upfa gufata ngo azasubikirikanye n'abasariye ku mihanda ariko ni umugabo usimbuka ibipangu nibe yamaze kuko icyo yasimbutse n'undi wese nibe nawe yarasimbutse ariko noneho hari abasese noneho we bamufasha asimbuka yasimbutse imanga yasimbutse imanga biriya babyita gusimbuka urupfu bamuteze aho banegeye se aho bategeye Sabe ntago ariwo bamuboneye bagira ngo Sabe bamufate yambaye ubusa yiruke ku musozi iki intuze igenda gutya ibora igenda gutya rero sibo bamubonye barimo bamuhata bamutera ubwoba ajya kwirukanka arengera igipangu ariko nkwibutse Sabe ntibamufashe asambana icyo ni kimwe kabiri ntabwo bamufashe Sabe ari matereta gatatu ntabwo bafashe Sabe ari magira kwa kundi nabonye jihad yari arimo abikora oya nibamuzana ameze nka kaka video kamwe k'igitaramo kuri wa mudamu na wa mushoferi wiwe noneho bakazana imeze kuriya ababikoze babishyize hanze kandi bafunze urumva byakongera ariko byakongera iki amavideo ntibari nakubwiye ngo jya kuri Twitter ureba amavideo ariho namenya yasanga kwa bande njyewe ndayafite ngenda nyabona hose ndayafite iyo bashyizeho mpita nyibona ureza ariko amavideo y'abasitari ariho yego ko wamana cyeko ntari we
Ibi rero nkubwira Sabe ni ishari niba ararongoye yaramaze nibazane n'abana aho bazane nabo yateye amadahugu kuko biraho ntabwo uyu munsi Sabe afite icyo ashinjwa na kimwe ko wavuze n'umwe ni karara ahubwo naza tubwira ati giye ampereyeho yintane nabivuga navuga ati giye ampereyeho ndakumanika ntiyanyurwa aragenda itajya kwangwa ino ndebe urwe rwasenyuka rusenyuka si undi rurahagaze undi rurahagaze reka da urwe rwasenyuka aba bagore barabashije ubuse kabarira ntabwo yasenye mutabazi mutabazi bira bira bintu so kubeshya nibyo koko bira bintu saka mutabazi se bundi urarwa rwubatsera ariko se bundi ezeki ariko bishobora kuba mutabazi ari uburume bimenyekanye ubundi rwarasenyutse muri bya bigi cyagiye bagaragazaga kamatera se kariyo bibo yari yaragahisemo kugakodeshereza hariya ruko iki niki nyamara ibi bintu biragoye aba batipe bafite ibibazo pe ko ngewe ibintu ngenda nibonera ibintu bifite ikibazo ejo bundi nibwo nabonye kuri channel imwe nubundi inkuru ya garase yuvuga kuri iyi mihanda noneho bazanye umwana w'umukobwa yego uzuvuga ko yigishijwe ubusambanyi ariko mu bintu nabuze diplome aba yarahawe cyangwa certificate y'amasomo yize amwemerera gukora uwo mwuga atarayibonye se abujijwe n'iki none se warayibonye inyize iyo video igihe ndayifite niho ishaka kuvuga nyishyiremo ese ntihari ntangira aho nshaka kuyishyiramo niba utabishaka urorere nuko uriya mugabo wayisohoye mufitanye ibibazo ariko jyewe n'utu video twawe nadukoresheje uyu munsi garase aba bari kubivuga nubwo abitera amashoti yitwaje ko yabayeyo indaya ariko ntago ibintu iyo bivuzwe n'abantu barenga batatu kinkuri bari impamo garase uyu mwana reka mwite umwana nubwo yabyaye arimo aravuga ngo jye garase yadutoje ubusambanyi atubwira ko ikibi ari ugusambana aho ubonye hose atari ko ufashe umuntu umwe ukajya muryamana bitavuze mukajya musambana bitavuze yuko waba ubukora ubusambanyi uwo bita Roje yaje avuga ku by'ubusambanyi cyakora icyo yahakanye avuze ngo nawe yagira ngo yinezeze nibuge ariko mbibutse ko uyu garase yivugiye yuko yari indaya inaroga abagabo ikabatwara ngo ingeso ipfa nyirayo yapfuye kandi bibiliya avuga ngo mbwira uwo mugendana nanjye ndakubwira uwo uriwe bivuga ngo garase n'ibirari ryara mu maze kugera ubwo ajya gutwara umugabo warongoye abagore umaze kubyara Ephraim umaze kubyara ku bagore batandukanye benshi nawe bivugwa yuko yajyaga ngo yari yaramuhaze bivuga ko garasuye nta kuntu atatoza abayoboye gusambana sibo bari kubyivugira garasuyu niba burari igihe ubusambanyi bukubamo bukagera ubwo buba koronike bukakugira koronike ku buryo guhanura ntaho bihurira n'ubusambanyi wahanura ukanasambana uyu garase rero ahubwo ndishimire abarimo bagaragaza garase garase wihishaga ngo iki kibuno kisige kimbuza kugira aba bagaragaza se bo ni bande ni Brezil bo nyine ni bantu ki ese Brezil keretse ibyo muvuga Brezil arubwo mwigeze mumufata asamba siko wa muturanye wa hano ruguru yimutse se indeze wa muturanye oyuse yabuze aho kwishyura aze watwika inzu y'abandi warangiza wowe
ukayigumamo wabaze kongera kuri nasara nganasara shaka arayigurishije. Oh yes. Ambwiye se niba ubwo ashaka kuyigurisha nka yigura. Yarayigurishije ntago kiriye. Rega nose izuba ryaracanye. Yarimutse. Amaze hafi nk'amezi angahe. Erega izuba ryaracanye hose. Basi se kuri ntuze bari barakabonye. Wigeze ubona ka video bose aryamanye na Sheri we? Ngino nka kwere. Bose aryamanye. Tekaba naragase ibyo ariko ndumva ngafite. Njya ntukuraho da. Kanze nka kwereke hano ndumva ngafite. Ngenda ntuvanaho. Sobra singa fitera. Senga kwereke. Barimo bakinira iby'abana mu buriri. Tekereza nkabonye. Urakabona. Cyangwa ndeke nka koherereza. Mfasha. Kamba mfite mu meshura. Kose karihera. Ayo wasanga ugafite ubwo uvuze ati ndagafite. Ego ko boss ndagafite da. Kanzende. Aha. Kumenya wari ukabonyera. Cha se karihera zekereka nze kukareba neza nkaguye ndagafite ariko kuko na itana indumitana ko nakarekura nyamara ndagafite reka ndagafite niba ugafite nge nahita nkora umuyasabwe kuko nyine hari igihe uvuga iby'abandi ariko ibyawe ukabibika ukabibika ubwo rero bigenze gutyo shayo video yaje hanze ubwo sinzi impamvu utayishyize hanze narayibitse ariko nari nyifite ariko ndayifite bura ninyishyira muri mashini ndayibona kuko byanze bikunze narayidownloadinze uyikura heze jewe ariko se mwana uziko mpora njye ahantu heshe ahantu hose aheshe mba mpari ntabwo turi butinde tugane ku musozo reka twiganire ku musozo ariko twibaze birakwiye yuko uyu mwene data akomeza kugaragara nk'uri gushyira umuhate mu kuvuga inkuru za galasi kandi nawe ako kantu gahari kari akantu se erega ikibazo muvuga ko gahari ariko nta muntu uraza wiyemerera ko uriya mu type yamurongoye ahubwo bivugwa ko wenda yaterese mu magambo yavuze mu magambo ariko nyakuri nge ngita nka guhubuka kuvuga ariko nyakuri nta muntu uragaragaza ko yageze nyine yariwe yari umwana cyangwa se yaba yaramuriye kiracyo wenda nicyo na mbona wenda kiri ntuze ariko mu buryo bugaragara ramu type ararengana ariko njye ibyo arimo akora ndi kubishima gute nyine ndi gushima yuko icyakoze cyose uwo ari we wese arimo aragaragariza isi yuko abo bose bitwa abakozi b'imana nyine bari kugira abavuga yuko ibyo bapfa ari uko bishoboka yuko nawe ingingo yashatse kuyigeraho bikanga ibyo wenda bizwi n'uriya kuko niba reka tuganire karo niba umukozi ari uwa satani niba umuntu akorera satani ariko akaba ari we wagize uruhare bwo kujya mu cyumba cye cy'amasengesho yego ijambo ry'imana yigisha akaba ari we uritambutsa yego uyu munsi akaba ari we ugarukana n'uwo wongera gukubita hasi ushyira hasi bigaragara ko haba hari indi tena mwamuziranyeho ariko nkeka buriya bajya bavuga ngo mujye mutinya icyo abagabo babiri cyangwa batatu bavuze byanze bikunze niba koko aranamusabye akamwima haba harabanje utundi tuntu runaka kuko niba Brezil yaba yara wenda garasi yaje yitwaza yuko
wenda yamwatse yamusabye bibaho abagabo benshi byo rwose cyo ngicyo benshi banabizeho benshi bo byana bakoraho aramutse garase aje avuga ati wenda presire yigeze kunsaba ndamwima ati niyo mpamvu wenda ari kunshakira abo dusengana bakaza kunsenya icyo twakemera ariko igihe atarabivuga kandi presire tumuziho yuko akunda gukora inkuru nyazo sesenguye atajya avuga ibinyoma ubwo ahubwo uwo mugore azaza abantu kuri kintu umva aricyo cyabakizima aha abantu kuri avuga ati presire dupfiki wenda byagenze gutya na gutya kugira ngo abanyaki yakira bansenye noneho natwe tuzabiboneraho tuvuge tuti wa muntu byari bimeze gutyo tuhite tubona kuhita tugira presire umunyamakosa ariko bitaraba garase nyine nk'uko babivuga yigishije abantu yarayoboye uburayi kuko abaza bose bavuga ko abigishije ubusambanyi ubwo nta jambo ry'imana ryabaga mu kanwa ke ubwo nyine ni ubusambanyi kandi ariko umuntu ugera abwa agatinyuka kavuga ngo ikibuno gisigaye kimbwira ngo ceceka njya kugira kikambwira ngo tuza ubwo se uwo muntu ubundi bufite iki wa murwana uriya muntu nyine n'ubundi ngo ikiri mu kanwa ni cyaba yatambukije ya reka ngushimire rakoze cyane shimire n'abari badukurikiye bakore subscribe babane natwe mu nkuru ibiganiro kandi bitegura ako ka video babe bakora subscribe kuko nkabonye mwahita wanika umuntu kangushimire murakoze.